Ibi byiza nshuti bakunzi wacu, twongeye kubasuhuza. Uyu munsi tubazaniye undi mushyitsi buri wese ndakeka mudukurikiye, buri wese uyu mushyitsi aramuzi, ushobora kuba atamuzi ku isura, ariko akaba yarumvise ijwi rye. Muri ibi bihe tumaze iminsi turimo byo kwamamaza abakandida bagiye batandukanye biyamamariza umwanya wa perezida, hari agashya kigeze kuba kuri site ya Busogo, aho hari umwe wavuze ati tuzabavuna, abwira His Excellency Perezida wa Repubulika. Hari benshi nyuma yaho rero bagiye biyitirira bakavuga ati ni njye, gutyo bakiyitirira, ariko uyu munsi twabazaniye umuntu wa nyawe, ndetse n'ibimenyetso byinshi byinshi turabibaha, turabifite. Ikaze, watangira watwibwira amazina yawe ubusanzwe, wagiye hari byagenze ute, watubwira muri make. Yarakoze. Nitwa Twiringire Shadrack, nzwi ku izina ry'iri Sirino rya Maguru, mvuka mu murenge wa Kabatwa mu karere ka Nyabihu, akagari ka Jyogwe, umudugudu wa Kaminuza. Uko nageze hariya mba mu gakundi muriro k'umurenge wa Kabatwa. Si wa mugako n'umuriro ku murenge wa Kabatwa, bigaragaye ko uwavuze ririya jambo yari imbere neza mu gakundi muriro kare kari imbere ya His Excellency. Ese wahageze ute? Wari uhari? Byagenze ute? Nari mbari nanjye mu gakundi muriro ko nari ndi imbere ubwo na perezida yazaga asuhuza abaturage ndi imbere. Ndakeka ko nari ndi kumwe n'abagenzi banje benshi bo mu murenge wa Kabatwa ndetse n'abo muri Jenda babiri, harimo ndetse n'umu wari urimo utuyoboye imbere nuko nari kumenya izina rye ndi imbere ya perezida wa Repubulika. Ese wari uri imbere ya nyakubahwa perezida wa Repubulika, n'uwese hari ijambo ryakwirakwiye kenshi rivuga riti tuzabavuna, ariko muri make iryo jambo habuze, yewe n'amateleviziyo yari ari kwerekana icyo gikorwa live, nta kamera n'imwe yigeze igaragaza umuntu ubivuze. Gusa byagaragaraga yuko iryo jambo riturutse mu gatsiko k'abantu bari imbere ye, ariko mu by'ukuri nta muntu n'umwe wabivuze. Ibyo bintu wabifashe ute kuba utaramenyekanye ari we wabivuze, ndetse hakaba hari n'abandi benshi bagiye bagaragara bavuga yuko ari bo babivuze, ari ukwiyitirira iryo jambo? tuzabavuna ryabaye izina tuzabavuna ryabaye izina ubwo mu modoka aho baje baranyita tuzabavuna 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 ukumva umeze ute? Njye kuri njyewe numvishe nishimye, baba baranambwira ngo kuri za social media. Wabivuga iki? Icyo nabivugaho ko ijwi navuga ngo abafata cyangwa se bashyira muri social media ijwi ni ryanjye, kuko no kuri kina barikina. Ndibuka ko n'imbere yanjye hari umupolisi wari uhagaze, nuko rero kwibuka amazina ye ko izina rije gutangira aha hariho B, hari wenda ni Bosco cyangwa Sine. Mu muri bariya barinda perezida hari n'uwari uduhagaze imbere yarasetse. Ikiri nibuka hari umunyamakuru wari uturi imbere washatse kuza kudufata, washatse kuza gufata amashusho. Nibwo umukobwa dukomoka mu murenge wahise angurura ari kuvuga ati reka tumanze twumve tutaba tuvuze ibintu bibi. Ubwo rero mu gihe cyo gutaha nongeye guhura n'itangazamakuru ariko ni njye nabivuze. Muri make itangazamakuru ryashatse kukwegera kukuvugisha, ariko ugira amako uvuga uti wasanga n'ibyo mvuze bitabaho atari byiza uhita wigendera. Okay, ariko nyuma yaho byagaragaye hari amashusho agiye agaragaza umusore, nanjye ntamenye nigeze nanareba kuko nanjye nari mpari. Umusore avuga ati ni njyewe wavuze ati tuzabavuna, ati ni njye tuzabavuna. Ryari ryo jambo ni ukuba tuzabavuna ryabaye izina tuzabavuna ryabaye izina ubwo mu modoka aho baje baranyita tuzabavuna
tuzabavune tuzabavune ukumva umeze ute nje kuri njyewe numvishe nishimye baranambira ngo kuri za social media batangiye kubishyiraho numva nta kibazo binteye numva nta pfunwe numva yuko icyo navuze nubundi ntago cyantera ipfunwe kandi nta nubwo cyatera ipfunwe n'umunyarwanda cyangwa urubyiruko mugenzi wamubwira ngo icyo namubwira ni uko yitiriye ibitari bye kuko njyewe biriya no kubivuga akenshi nari narashatse no kuzabivuga nuko nabona umwanya wo kuvugana na perezida ariko hariya niho nari mbonye akanya ko kubivuga kuko n'ikindi nagerekaho nashatse no guhamagara hari abanyamakuru bamwe nandikiye twiya wenda bagire nga Bright naramwandikiye Asuma nitwahigwa ndetse na Scovia ikwabwira ngo bazagire ikubageza hari n'umwe mu badepite bari baje kwiyamamaza inama bimugezaho nge nabwira uwo kabisa yuko atari wabivuze kugira ngo wende ukuri kuzaje hagaragara bazakoresha amajwi yacu bakumva bakubibaza oya n'ikigaragara cyo wumvishe n'ijwi ry'uriya musore wa uri gutanga interview avugaga ko ariwe tuzabavuna ukumva na karakajwi kavuze kari hejuru uhita wumva ko bidahuye cyane wabwira iki abanyarwanda bari kukureba wababwira iki icyo ntabwira abanyarwanda ijambo tuzabavuna ntabwo ari ukuvuga ngo ni ikintu kirenze cyane ariko nge buri gihe iyo umuntu avuze nabi ku gihugu numva mbabaye cyane icyo nagerekaho ni uko nabwira abanyarwanda yuko twebwe urubyiruko rw'igihugu turi hafi nge birambabaza cyane iyo umuntu avuga igihugu nabi ngabanza abana perezida wa repubulika umunsi umwe n'uburusiya ntacu bwabaye na isirayeli ntacu yabaye natwe abakomeza kutuvugaho umunsi umwe tuzabavuna ibikoko by'ukuri muri make ni weho tuzabavuna wanyawe ni njye tuzabavuna wanyawe kabisa sawa urakoze cyane namwe murakoze niyo mpamvu n'ibindi byose mwumva hirya no hino bisakuze ibyo ni wowe ubivuze ntabwo ari njye ariko nanjye nzaba mpari tuzaba turi kumwe